Ikibazo mfite ikipe yacu n'abakinnyi barashoboye kuba bashoboye ikibazo dufite cyane gikomeye abatoza ntabwo umutoza ntabwo kugeza akakanya adufatira ikipe neza ni ukuvuga ngo rero kugeza akakanya hari abakinnyi yumvikana nabo n'abatumvikana nabo kuri akakanya n'ubu ngubu mu gusimbuza hano dufite umwataka witwa Gideon barasimbuje yanga kumushyiramo kugeza akakanya si ukuvuga ko adafite imbaraga kuva mbere twaramubonaga ariko yarirukaga kandi agafatisha umupira kugeza akakanya rero ekipe niba ari ubuyobozi butinye umutoza ntabwo tubizi abakinnyi bose kugeza akakanya babahengetse dufite abakinnyi bakina kuri kabiri barenze bane harimo Yves harimo n'uwitwa Rongaronga abo bose bari bicaye hariya nta n'umwe ashyizemo abo bose kuba yabahengetse rero biratubabaje ikindi kigeretseho kandi ni ukuvuga ngo rero umutoza si ubu bwa mbere abikoze no muri sezishize naho yarabidukoze nubwo ikipe yaje ku mwanya mwiza ushiramo kumwataka ngo ni Gideon agashiramo naho muri kamera agashiramo wende muri Nigeria ngo nibari ko cuku ubaze ni mwaka dakina urukumva yishwe ni mfune wana masu mwaka dakina aramusanye ngo agiye kudusura babirukanye moro urabona batse ngo nuza Yinyesi karita rukumva sarehe bamwatsi karita bayihaye Ibra sazuwe mupira walaye mutuvuganire uyu mutoza turamwirukana mu mutwirukanire uyu mutoza kabisa murakoze Republika Kagame wacu urabona mu bigaragara ikipe ya TSR ihagaze neza ikipe nacyo yashinje ako dufite ikibazo cy'umukapiteni usa naho ufite mu mutwe sinzi nukuvuga ngo iteka iyo duhuye na pete matches zikomeye zose ugira ngo ni misiyo abafite yo gutsindisha ikipe ya TSR mu bigaragara kuko maze kubona kuri matches zirenga enye zikomeye ugira ngo niba ari umutoza umuhereza misiyo niba ari amafaranga bamuhereza niba ari ubuyobozi bamuhaye misiyo twe twarayobewe kuko nitwibaza ukuntu APR zandika zije gutoragura amanota nkaho wagira ngo ije gushyikira kuko mu bigaragara arubitaje ibintu bisanzwe nkuba twangiye igitego mu buryo bugaragara ariko mu bigaragara dukeneye umuko kapiteni wacu na gakiri kapiteni wo kuba yavangwa hika ekipi ikibazo ni kapiteni cyangwa ikibazo ni mu buyobozi bwa ekipe ikibazo ni ekipe muri rusange uri kuvuga ngo nta kibazo abakinnyi bafite ariko muri rusange tubyumvise mu bakinnyi naho ntabwo ari shyashya mu bakinnyi naho ntabwo meze neza kuko iyo mu bigaragara urebye uburyo bakinnye igice cya kabiri ukareba imbaraga bakoresheje kuko babonye ko amakosa bakoze mbere bagomba gukora ibishoboka bagashaka uburyo bandi bagaragaza abafana ko ayo makosa nayo nari hari babigizemo ariko mu buryo bugaragara byagaragaye mu kibuga nk'ubu ari igitego twa imipira igenda imbere y'izamu tukabona ni ugabane bashaka bakareba umupira bagasunika gusa ntibadashaka gutsinda kuko bafite misiyo yabo bari bafite ahubwo twabafana twe tuba tubigwamo turengana tugira akarengane twasabugira ngo ubuyobozi bugire igitsure bwegere abakinnyi bwegere umutoza kuko tubabaye murabona nk'ubu dufite ikibazo cy'amanota ejo bundi twahombye kuri Musanze hejuru y'iki yo kudashyira hamwe kavugite kudashyira hamwe mwabonye ko twabuze amanota dutanga amanota reba gutanga amanota atandatu ubu turi mu mwenda ibi bitego tugize umwenda bitego ibitego umwenda bitego bitandatu muri match ebyiri ntaho turi kwerekera nuno iki gihombo ntabwo ari igihombo kuvuga ngo ni kubafana gusa n'ubucuruzi mu karere ka Rubavu si akarere ka Rubavu ni intara yose kuko ubu ngubu urabona intara y'Iburengerazuba dusigaranye amakipe abiri kandi ayo makipe abiri urabona ko TSR ntabwo nakize wava ngo ingire mu cyiciro cya mbere izi ni ingaruka rero ziri kutuzira bisaba ngo ubuyobozi bwabo bw'akarere uba ubuyobozi bw'intara yaba Ferwafa kugira ngo football yahangaye iyo muri Brazil gire kwangirika birabasaba ngo babone umwanya baze badusure bareba ikibazo gihari niba ari umukeno niba bafashwe cyangwa se bafata credit cyangwa se tumenye ngo ikipe igiye mu cyiciro cya kabiri igiye gutegurwa mu bundi buryo bugaragara murakoze cyane kuri iyo cyane murakoze